Nari naje gusaba serivisi y'amaso. Bampaye serivisi nziza, bampimye amaso, banyandikira imiti, ubu ngubu rwose ndumva ngiye kujya kubigura. Nanjye amaso yanjye akora kuko yambabazaga cyane. Baza kuduhamagara tudusha hariya baradupima indwara zose, bakaduha agafishi tukaza hano ku murongo. Bakatwakira tukinjira bakadukura bamaze kubikuramo. Serivisi babahaye mwayakiriye mute? Neza cyane rwose, kuko n'ubundi bapimye umuvuduko w'amaraso, badufatiye isukari imeze mbese byose, ariko nta kibazo basanzwe mfite byanejeje, kuko n'iryinyo nashaka kubakuramo bamaze kubikuramo. Yesu yigishaga abantu ariko akanita no ku mibereho yabo, abagaburira ibyo kurya anabavura. Cyane cyane ibyo bikorwa nibyo byabwirizaga ubutumwa kuruta amagambo meze by'umwuka yababwiraga. Tukuramaze tukabasuzuma tukamenya umuvuduko wabo, ufite umuvuduko uri hejuru tukamugira inama, ndetse turimo kubapima isukari, gukora glisemi, tukareba niba isukari yabo iri hejuru cyangwa hasi, uyiri hejuru tukamugira inama, tukapima n'umuriro tukareba ufite umuriro, bigatuma n'izindi ndwara tugiye kuvura bidufashe. Imana irabakunda, yohereje abana babo baje kubafasha kuko natwe tubakunda. Ubwo rero bakire ubutumwa bwiza, bakire Yesu kuko arugira urukundo, akiza n'abantu yaba indwara ndetse n'imitima. Ubwo rero mbifurije kuzabona ijuru nka muganga ndetse no kugira amagara mazima tukiri muri iyi si. Ubwo rero twabonye ko inahangaha bafite ibibazo by'ubuzima, bituma dusaba abaganga babizera b'abadivanisi bose wa karindwi kimwe n'abandi badufasha b'inzobere mu ndwara zitandukanye. Uyu munsi baje guhera mu gitondo saa mbiri, murabona ko barimo bavura abantu batandukanye ahangaha, barimo baravura ku buntu, yaba ari abakurwa amenyo cyangwa se bavurwa amenyo n'izindi ndwara zidakira. Mbese muri rusange ubona ko n'abantu muri rusange banejejwe n'igikorwa gikomeye itoro ryakoze. Nitwa Habiyakare Jirier, abandi umugabura w'ubutumwa bwiza mu ntara ya Rutongo. Aya mavuna ari gukorwa neza cyane ko twayateguye tuyitayeho, tuyategura tutari twenyine, ahubwo twari dufatanije n'amakorari y'abagabo ya hano i Kigali. Akaba ari amakorari arindwi. Ayo makorari rero yaradufashije mu gutuma tubona yandi makorari azaza dufasha mu mibyizi ndetse no muri weekend, cyane cyane ku isabato no ku cyumweru. Aya mavuna rero yateguwe n'itsinda ryitwa Collabo, n'itsinda ribamo amakorari akora ivugabutumwa mu buryo bwo kuririmba ako by'umwihariko y'abagabo. Harimo korali korali yanjye Credo Singers, harimo korali ababimbuzi, harimo Shalom Singers Yiremera, harimo Yesa la Jeremes Kamutina, harimo Worship Singers ya Nyabisindu, harimo Messengers sinzi niba nari nayikubwiye, ndetse harimo n'amababa groupe yo kuri Holeb. Turabasuje kandi tubifurije ibihe byiza mwese abakurikiye Itabaza TV. Tubahaye ikaze kandi muze tujyane mu kagari ka Ngiryi, ni mu murenge wa Jabana ngira ngo, ni mu karere ka Gasabo. Ahantu rwose heza cyane, hari amahumbezi, hari kubera amavuna yateguwe n'amakorari y'abagabo bo mu mujyi wa Kigali. Akaba rero ari amavuna ayobowe n'umubwiriza butumwa witwa Marie Louise. Tugize rero umugisha wo kubana n'umupapa ariko n'umujene Papaganiam, umuririmbyi muri Credo Singers, umwizera w'itoro ry'abadiventisti b'umunsi wa karindwi rya Asayu Aranyarugenge, umuyobozi by'umwihariko w'aya mavuna. Narinjiye kuvuga ngo Papagani, ariko yitwa Eric Nizeyimana. Bwana Nizeyimana, tunejwe no kubana namwe kuri Itabaza TV kandi tubaha ikaze muri aho. Muraneza ku Itabaza TV, nshuje n'abantu bose badukurikiye kandi bakunda Itabaza TV. Abantu uko mbarangiye niko biri koko? Yego, mavuna ari kubera mu kagari ka Ngiryi, nibyo. Ni mu murenge wa Jabana, ni mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Yego. Ni bande bateguye amavuna? Aya mavuna rero yateguwe n'itsinda ryitwa Collabo,
nitsinda ribamo amakorari akora ivugabutumwa mu buryo bwo kuririmba ako by'umwihariko y'abagabo harimo korale korale yanje credo singers harimo korale ababimbuzi harimo Shalom singers yiremera harimo Yesu araje remes kamukina harimo worship singers ayanyabisindu harimo messengers sinzi niba nari nayikubwiye ndetse harimo n'amababa group yo kuri Holeb twanyira tegeka imana Dorotea ntuye mu mudugudu wa Gashabe aba naje hano kwivuza kuvuza amenyo twaje baduhatse nimero baza kuduhamagara tudushahari baradupima indwara zose bakaduha agafishi tukaza hano ku murongo bakatwakira tukinjira bakadukura bamaze kubikuramo serivisi babahaye mwayakiriye mute neza cyane rwose kuko n'ubundi bapimye umuvuduko w'amaraso badufata kuri isukari imeze mbese byose ariko nta kibazo basanzwe mfite byanejeje kuko n'iryinyo nashaka kubakuramo bamaje kubikuramo serivisi baduhaye nziza cyane hano bari kwigisha ibyigisho bisanzwe by'iyobokamana uretse n'ibi by'ubuvuzi bakoze ibyo byigisho byo muri kubyitabira eh turabyitabira usanzwe uri umudivanisti se eh ndi umukatolika haba hari icyo uretse izi serivisi babahaye z'ubuzima abari ikindi mwungukiye mu kuba mwaritabiriye ibyo byigisho byabo mwungukiyemo ko tugomba gusenga Imana kwitabira gusenga kandi ijambo ry'Imana tugura ko buri wese aba uwejejwe mu itorero arimo rero biratunezeza cyane ko turimo kumva ijambo ry'Imana ahanyuma izi serivisi z'ubuzima baba babahaye inama hari inama z'ubuzima babahaye bakababwira bati mwitware gutya ku bijyanye n'ubuzima baduhaye inama z'uburwayi twe dufite amenyo babanje kutwigisha batubwira ko tugomba kwita ku menyo yacu tukagirira isuku tukajya tuyiborosa mu gitondo nta kibazo ushobora kwiborosa kuko nijoro babiborosheje biborosa saa sita batubwiye kabiri ku munsi saa sita umaze kurya kugira ngo umwanda uzana udukoko mu menyo wavamo kubera ibiryo biba byasigayemo bitubwira saa sita na nimugoroba tumaze gufata ifunguro murakoze cyane murakoze Imana ibahe umugisha banyita nzayitariki Janine ntuye mu kagari ka Ngiryi umurenge wa Jabana umudugudu wa Kibere nari naje gusaba serivisi y'amaso bampaye serivisi nziza bampimye amaso banyandikira imiti ubungubu rwose ndumva ngiye kujya kubigura nanjye amaso yanjye akora kuko yambabazaga cyane yakubabazaga cyane n'ubu biragaragara ko ahari akikubabaza ariko nyuma yuko uhuye na muganga haba hari izindi nama babahaye ese mbere yuko yenda bakuvura babakiriye bate banyashyiriye neza arambwira ngo ngomba kwitondera ikirere gisa nabi nkaba nafata nk'isharupe nkazingira mu izosi cyangwa nkajya nkunda kwambara ingofero cyane ku gihe cy'intuza cy'imvura kugira ngo hari imitsi ituruka mu kirere ngo hari ibintu bihumanya amaso bituruka mu kirere nk'imyuka mibi ku gihe cy'imvura ubwo bakubwiye uko ugomba kwitwara yego hanyuma nyuma yuko bagusuzumye rero bagutegetse iki banegetse kugura imiti y'amaso bajya nyishyiramo igihe gikwiye paka ishize amaso yanjye agakira ni ubuhe butumwa waha abantu bateguye iki gikorwa barakoze barakabaho kuko umuntu yajyaga kuri do sante do sante ugasanga bakohereje ikibagabaga bagera kibagabaga bakubwira ngo bishobora kudashoboka bakakubwira ngo ushobora kujya ukabwayi ukareba ugasanga nta bushobozi ufite bwo kujyayo ukaza mu kwiyicarira abantu rero bateguye kino gikorwa ni intashyikirwa pe mbashije kumenya uburwayi bw'amaso ndwaye kuko budakwiriye neza turi kumwe na Dr. Michel Mbonimana ni umwe mu bateguye iri vuna ariko kandi afitemo inshingano y'ibijyanye n'ubuzima muri iri vuna abantu benshi baranamuzi ku ijwi riremereye cyane muri Shalom Singers Dr. tunejejwe no kubana namwe nanjye nejejwe kubana namwe cyane
cyane no kuba hano hantu umuntu areba abantu bishimye tubavura ni umunezero kuri twebwe nk'abaganga. Tugiye kuvuga ku buzima by'umwihariko kubera iki noneho mwateguye iki gikorwa muri Rivuna mwiganye Yesu kuko Yesu buraya yarabwirizaga ariko akanakiza abantu kubera iki mwashyizemo agace k'ubuzima mwarangiza mukanavura abantu bahoze batubwira ko nta mituweli musaba nta kindi cyangwa mbwa kindi musaba muri abasuzuma gusa mukabaha ibyo ugiye kutubwira icyambere kubera iki mwahisemo gushyiramo iyi serivisi y'ubuzima ubundi nkuko mutangiye mubivuga Yesu yigishaga abantu ariko akanita no ku mibereho yabo abagaburira ibyo kurya anabavura cyane cyane ibyo bikorwa nibyo byabwirizaga ubutumwa kuruta amagambo meze by'umwuka yababwiraga mu byukuri iyo ufashe umuntu ukamuvura biba byoroshye kumugezaho n'ubutumwa bwiza natwe rero twakoze twatekerenye mu cya Yesu tuzi ko ari abantu bafite ibibazo byinshi by'ubuzima kandi badafite ubushobozi muri uyu musozi wa Ngiryi ubwo rero twaravuze bati kubabwiriza ubutumwa gusa mu by'umwuka yego ni byiza ariko se kubwiriza umuntu urwaye nabwo ubutumwa ntibwageramo neza kandi ubwo rero turimo kubabwiriza urukundo rwa Yesu gukundana kugira neza kandi mu by'ukuri bwamwe muri twe tubifitiye ubushobozi nizo mpano zacu nibyo kasi kacu ka buri munsi ubwo twatanze umwanya wacu n'ubushobozi tuza gutanga twerekana urukundo rwa Yesu muri bano bantu kandi babyakiriye neza niyo mpamvu twashyizemo iki cyiciro cyo kuvura mu by'ukuri duterekirenge mu cya Yesu murabavura murabasuzuma mukanabavura muri kubavura iki yego nk'ubu ngubu muri departement zihari hano ari departement y'amenyo y'amaso n'iya medicine interne indwara zo munda wenda izindi ntago twabashije kubigeraho kubera ko abaganga babonetse ni bakeya ariko ikindi babanza kuramaze tukabasuzuma tukamenya umuvuduko wabo ufite umuvuduko uri hejuru tukamugira inama ndetse turimo kubapima isukari gukora glycemi tukareba niba isukari yabo iri hejuru cyangwa hasi uyiri hejuru tukamugira inama tukapima n'umuriro tukareba ufite umuriro bigatuma n'izindi ndwara tugiye kuvura bidufashe wenda nkanjye nkora muri departement y'amenyo turimo kwakira abantu bafite ibibazo by'amenyo bikomeye ndetse birangira tubakuye nibwo buvuzi turi gutanga kuko baje barabihereranye ntibajya kwa muganga baza hano barembye bikabanywa ko dukura amenyo mu by'ukuri nibwo buvuzi turi gukora tubanza kubasuzuma tukareba ibimenyetso by'ibanze ibipimo by'ibanze harimo umuvuduko w'amaraso isukari n'umuriro none bakabona kuza muri departement zindi iyo umuntu musanze arwaye ari ukumuvura nyuma nta zindi nama mumuha tumugira inama icyo yakora bitewe n'ipimo twabonye ndetse tugatanga n'imiti nihenze ariko nibuze ishobora kumusunikira iminsi yo kugira ngo azajye kwa muganga ntago tuba tumuvuye mu by'ukuri burundu tumugira inama ibyo tudashoboye akajya kwa muganga ko hano ari ibitaro bya Rutongo biri hano hafi ashobora kujyayo bakamuvura ariko n'imiti y'ibanze ishobora kumufasha turayitanga muri rusange murabona abaturage ba hano Ngiryi bafite ibihe bibazo by'ubuzima ku buryo mwumva hari inama mwabaha abo twabashije nkanjye abona abashije kubona ni muri departement y'amenyo ni ibibazo by'isuku nkeya mu kanwa kandi isuku nkeya mu kanwa niyo itera izo ndwara zose zo mu kanwa ubwo rero habaye ubukangurambaga kugira ngo abaturage bagire isuku yo mu kanwa bamwe muri bo ni ntabwo bafite ubushobozi ubwo rero bari butaha tugomba gushaka no kubaha imiti y'amenyo ndetse n'uburoso tukabigisha n'ukuntu babikoresha twabibabwiye dutangira mu magambo ariko ntitwabahaye demonstration ariko turimo kubagira inama ugomba kugira isuku mu kanwa ukaborosa gatatu ku munsi nibuze ndetse ukajya no kwa muganga nibuze rimwe mu mwaka cyangwa kabiri bakakusuzuma nicyo kibazo nabonye mu menyo wenda muri departement z'ahandi ho baratubwira ariko icyo kintu cy'isuku nakibonye hano
Tugaruke noneho ari naho tugiye gusoreza kwivuga butumwa rishingiye ku buzima n'ubundi toro ry'abadventiste rivuga ubutumwa rifatiye ku bintu bitatu birimo ivuga butumwa ririsanzwe ryo kwigisha abantu uburezi n'ubuzima. Iyi departement y'ubuzima hano mubona izabafasha iki ku bijyanye n'abantu bashobora kuzagira ibyo bungukira muri rivuna mu by'umwuka? Yego, urakoze cyane. Nicyo tugamije, niyo ntego yacu ubundi, kuza kuvura umuntu warangiza ukamubwira ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri ubukoze ahantu habiri, ubukoze ku mutima no ku mubiri. Ibisigaye aba ari umwuka wera wo kumwigisha, ariko ubukoze uruhare rwawe. Niyo mpamvu n'ubutumwa bwiyongera bwinjira vuba, cyane cyane nk'uyu munsi batubwiye ko abantu babonetse barutaga indi minsi yose. Numva haje abashyitsi benshi batari twifuza kugezaho ubutumwa. Ubwo rero iyo gahunda yo kuvura yararitse benshi kuruta uko twa abantu bajya mu mago bagiye kubwiriza ubutumwa gusa. Ubwo rero icyo yabafasha, bazabora bibuka iki gikorwa ati barahaje abantu baratuvura batwigisha n'ijambo ry'Imana. Ntekereza ko ijambo ry'Imana bari bwigisha umunsi abantu baje kwivuza batazaryibagirwa. N'iki gikorwa cyonyine byonyine nikibwirizwa, ntibashobora kuzabyibagirwa. Ubwo rero bazabora bibuka, nubwo yateshuka akajya mu bindi ariko azibuka ati ariko hari abantu baje banyigisha urukundo rw'Imana baranamvura. Nikashe ubuteye ku mitima yabo, atari ko tubyishoboze, ni Imana yabidushoboje n'umwuka wera twabibye imbuto, ubwo ibindi Imana izabikora. Ariko wambwa ni doctor, abantu uko baje ari benshi ntabwo mushobora ntabwo bashobora kuba abana benshi ku bijyanye na serivisi muri bubahe. Mu by'ukuri ahantu hose tujye kuvura bijya bibaho, ntabwo warangiza abantu bose. Hari abo turi bugende tutavuye, ariko nibuze majority benshi twabagezeho. Ubwo tuzashaka undi munsi twabiteguye, babandi basigaye tuzabahereho haje n'abandi. Ariko ubundi nzi ko tutabapfa kubarangiza, ni benshi, n'imiti twateguye ntabwo yabarangiza, ariko turakora uko dushoboye. Ubutumwa busoza nuko Imana idukunda. Nibwo mbwira abantu b'inabangiryi, Imana irabakunda, yohereje abana babo baje kubafasha kuko natwe tubakunda. Ubwo rero bakire ubutumwa bwiza, bakire Yesu kuko arugira urukundo, akiza n'abantu yaba indwara ndetse n'imitima. Ubwo rero mbifurije kuzabona ijuru nka muganga ndetse no kugira amagara mazima tukiri muri iyi si. Nibwo butumwa nabaha, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane namwe kuza kutufasha gukwirakwiza ubutumwa bwiza bwa Yesu ndetse no gutuma abantu bagira ubukangurambaga mu gufata amazigara yabo neza kugira ngo tugire ubuzima bwiza. Nitwa Usayimana William, nkaba ndi church elder ku itorero ry'Abadiventisiti umunsi wa karindwi rya NGIRYI. Nk'uko mubivuze, itorero rya NGIRYI riherereye mu karere ka Gasabo, umurenge wa Jabana, mu kagari ka NGIRYI. Nubona itoro ni NGIRYI. Iyo ushakurizaho uva Nyacyonga werekeza Mukoto, riri ku birometero bine uvuye Nyacyonga ujya Mukoto. Naho riri ku muhanda neza neza, kuno muhanda leta yenda kurushyamo kaburimbo wa Nyacyonga Mukoto. Naho ngaho rerereye. Bite ku itoro rya NGIRYI? Ni itorero rifite abizera bangana gute, bahagaze bate ubwo tugeze mu imbere mu rusengero? Yego, ni itoro mu by'ukuri rikiri rito cyane kuko rifite abizera 25. Bakaba rero ari itorero nta nubwo ari itoro nyirizina, ni ishami, ntabwo ari itoro rihanze, ni ishami. Ariko tumaze kuryubaka, tumaze kubaka urusengero nyirizina, hasigaye gusa kugira ngo leta ifungure dutangire kusengeramo. Naho ngaho cyakwa ni urusengero rwiza, rumaze kuba rwiza. Imuhageze mugafotora mwasanga urusengero rusobanutse. None rero mufite Amavuna. Aya Amavuna ni Amavuna ki yateguwe muri kumwe n'abandi, mufatanyije n'abandi? Ni Amavuna akomeye kandi y'imbaraga cyane. Ni Amavuna yatangiye ku itariki 19 z'ukwezi kwa mbere, azasoza ku itariki 3 z'ukwezi kwa kabiri. Ako yarateguwe rero ku bufatanye bw'iryo toro rya NGIRYI ndetse n'amakorali y'i Kigali y'abagabo, arimo ababimbuzi Shalom Singers,
na amatoro ari na makuru arindwi twafatanije rero bikayimeze neza cyane kuko nkubesho twadufite mbese buri sabato twadufite amakorari nibura ageze kurane yavuye mu mujyi wa Kigali nkubesho twadufite korari ambassadors twadufite korari abasaruzi twadufite abwiza butumwa bo kumuhima twadufite korari yabasore yitwa credo singers rero nivuna rifite imbaraga cyane usanga abantu baryitabira cyane ari abashyitsi ndetse n'abisira muri rusange ku buryo ejo abari bitabiriye bakuru bayeze muri magana ni 59 urumva rero ko ari vuna rifite imbaraga gusa rero twaripanze mu bikorwa byinshi bitandukanye by'umumaro harimo kubwiza ubutumwa nyine nk'uko bisanzwe ariko buriya itorero rya Adventisme wa karindwi rigira inkingi enye eshatu zubakirwaho ibwirizabutumwa hari ibwirizabutumwa risanzwe ryo kubwiza ubutumwa washingiye ku byanditswe byera hari ibwirizabutumwa rishingiye ku mashuri kwa mashuri rikashyamwa abana noneho abana mu kwiga kwabo bakaza kugira n'amahirwe yo kumenya icyo Imana ibakeneye kugira ngo agire ubuzima bwiza n'Imana ikeneye indi nkingi ya gatatu ni ishingiye ku buvuzi ari nabwo mubona ahangaha abagabo abagore abakobwa abantu batandukanye ndetse n'abana baje kwivuza rero twarihaye imbaraga zikwiriye kubera ko muri kano gace urabona uburyo bw'ubuvuzi buragoye cyane kuko hopital iri hano wavuga iri hafi iri iremera ujyasa iyasa rurindo ubwo ahandi yo ni mu mujyi wa Kigali nyirizina ubwo twabonye ko inahangaha bafite ibibazo by'ubuzima bituma dusaba abaganga babizera b'abadivanisimusi wa karindwi kimwe n'abandi badufasha b'inzobere mu ndwara zitandukanye uyu munsi baje guhera mu gitondo saa mbiri murabona ko barimo bavura abantu batandukanye ahangaha barimo baravura ku buntu yaba ari abakurwa amenyo cyangwa se bavurwa amenyo n'izindi ndwara zidakira mbese muri rusange ubona ko n'abantu muri rusange banejejwe n'igikorwa gikomeye itorero ryakoze kandi ubu nta nubwo kireba abizera b'abadivantisiti gusa ni abantu bose batandukanye bafite ikibazo cy'ubuzima yewe rero urabona ko abantu banezerewe baguwe neza nta miti rero tubasaba nta ki tubasaba apfa kumva icyo arwaye gusa akaza bakamuvurira ubuntu ndetse kirangajwe imbere n'ivuro ryacu ry'itorero rya Kacyiru rikura amenyo rivura amenyo ubwo nicyo riri aha ngaha n'abandi baganga batandukanye avuye hirya no hino mu by'ukuri rero naryo rirakomeje ariko ku buno munsi icyo gikorwa kiri gukoranwa imbaraga cyane nahoze mbona abantu baje kwivuza bagera muri hafi 400 ni abantu benshi cyane kandi baracyaza uretse ibi bijyanye n'ubuvuzi mukoze n'ubundi twari babaza ariko mu bise mubivugaho hanyuma ikijyanye n'ivuga butumwa muri rusange nk'amavuna amavuna ukore ari kwitabirwa bimeze bite ari kwitabirwa cyane nibwo mbabwiye ko nk'ejo abantu bayitabi barengaga 400 na kandi no mu byisi kuko mu gihe cya weekend dutangira saa cyenda tugasoza saa moya ariko mu mbyizi isanzwe noneho dutangira saa kumi n'imwe tukaza saa moya ariko icyo gihe aho hose usanga babyitabira bihagije hari umubwirizabutumwa w'ubushake witwa Marie Louise rwose abantu baramukunze muri kano gace arafasha abantu kamenyesha iby'ubuzima bwabo ko bakwiye kubutwara urabona kino gihe abantu bagowe n'imibereho yabo ngaho mu biyobyabwenge ngaho mu bindi bintu bitandukanye byangiza ubuzima habanza ibyigisho by'ubuzima bibabwira ko bakwiye gufata imibiri yabo neza kugira ngo mu mubiri muzima hajyemo iby'umwuka n'ubundi bo ntabifata gutoranya ngiryi navuga ko twakoze visite tujya tugira ibikorwa byinshi nka collab group sinzi wenda niba nakubwira muri make background ya collab collab ni itsinda ryabayeho rigizwe n'ayo makorali arindwi
ritangira mu byukuri intego nta yindi kwari kuvuga ati makora y'abasore cyase y'abagabo dukunda kuba tugenda kenshi cyane ugasanga nta mwanya tujya tugeraho guhura wenda ngo tuganire uko dukora ivuga butumwa andabyibuka mu babimbuzi bari bamwe bategura igikorwa muri 2020 ubwo bateguraga igikorwa noneho barangije baravuga ati kuki tutakora indirimbo duhuriyemo y'amakorali y'abagabo gusa nibwo bafashe bamwe mu baririmbyi bagize ayo makorali uko ari arindwi dukora indirimbo yitwa duhaguruke ushobora kubona kuri YouTube channel ya korali ababimbuzi ndetse na korali ya Esarage iyo ndirimbo ikozwe irakundwa cyane n'ubusanzwe na makorali amenshi muri afite abakunzi benshi cyane none nyuma tukajya dukora ibikorwa byo gusurana hagati yacu ubwo twasuraga umwe muri twebwe yaratuye atuye hano ngiryi byabaye ngombwa yuko tubona ko hari umurimo ukomeye dukwiye kuhakora ndabyibuka ari kwa gatatu k'uyu mwaka ushize wa 2023 ubwo twazaga ingiryi noneho tuje gusura nkuko twari dusanzwe dusura abagize collab muri rusange yaba umuririmbyi wese uririmba muri imwe muri ariya makorali arindwi ufite ibyo kwishimira twagendaga tukishimana nawe ufite akababaro tukabarana nawe nkuko Yesu yabitubwiye ubwo rero ubwo bazaga gusura muri aka kagari ka Ngiryi niho twagize umwanya hanyuma ya saa sita ku isabato turatambagira tubona abantu bahatuye ni benshi cyane noneho turibaza ati ese ahantu bimeze bite ndabyibuka icyo gihe twari kumwe n'umukuru w'itorero wa hano nta torero ryari rihari Ngiryi ariko hari ishami ryahabaga ariko naryo ritasengera ko bajya gusengera ururindo ahitwa Masoro bakora urugendo rutari rutoya biba ngombwa yuko rero tuganira nawe atubwira ko bafite abizera 25 gusa cyabaye nk'ikintu tuvuga ati ingo zira muri aka gace abizera 25 tubona ko ari ahantu hakeneye imbaraga zacu ndetse hakenewe umurimo nuko nguko twavuze ati ahantu tuzahakura ivuna gusa ntabwo twahise uwo munsi twemeza itariki tuzakoreraho ivuna none rero ivuna muri kuri kora rimaze icyumweru muri icyo cyumweru cyabaye mwabonye musaruro ki kandi mwiteze iki kugeza ubu ngubu dufite abantu bagera muri 25 bamaze kwemera ko bazabatizwa abashyitsi bo ni benshi cyane tujya tugira abashyitsi benshi cyane bashobora kuba bari hejuru ya 200 ariko amaze gufata icyemezo cyo kubatizwa baza hano kuri site baza mu gitondo na nimugoroba n'abagera kuri 50 n'abantu benshi cyane ugereranyije nuko ahantu hameze ndetse n'uburyo ki navuga yuko hakikijwe n'andi matorero atandukanye kandi nayo afite imbaraga rero muri iki cyumweru cya mbere nshimira n'umubwiriza wacu Maruize niyo mufasha abasha kugirana ibihe byinshi byihariye yaje atura hano dufite abantu baba muri camp baje bakambika kuri uyu musozi wa Ngiryi biyemeje kwamara ibyumweru bibiri makorali ni menshi cyane sinabona uko nyashimira byatumye abantu benshi baza ahangaha bakabasha kuba bakwiyegurira Imana kugeza ubu nk'uko nabikubwiye 250 bamaze kwiyandikisha kuzabatizwa ariko iyo urebye abashyitsi dufite turakora projection tukabona ko tuzagira umubatizo ku isabati itaha tuzaba dufite abantu benshi cyane bazaba biyeguriye Uwiteka bite by'ibyigisho bitangirwamo ibyigisho rero ni ibyigisho bisobanutse dufite umubwiriza usobanutse ni ibyigisho n'umubwiriza nakubwira ngo wenda nimuvugaho gatoya n'umubwiriza ubasha kuba afite nabyita chronometre mu mutwe we ndetse na Bibiliya mu mutwe we niba ari uko nabivuga ko ni umubwiriza ushobora kuvuga ngo ari igishikigisho iminota 30 ariko atigeze areba ku saa cya 25 arangiza buri gihe abantu bakimunyotewe none ugasanga abantu barifuza cyane kuhora bagenje ute bashaka kumwumva none ibigeretse kuri ibyo ni umwigisha uri supple nimbivuga gucyo cyaworoshye kuba yagerwaho na buri umwe wese abantu bamusaba kuba yabasura arabasura gusa nawe yasanze ko umuri muri hano umurusha imbaraga kw'abantu bamusabye kumusura ni benshi cyane n'imbaraga ze abashoboye yagerageza kubasura ndetse akanabaganiriza ibyigisho atanga ni ibyigisho byubaka imitima none bikanubaka n'umubiri kuko hari igihe
ajya twigisha n'ibyigisho bijyanye n'iby'ubuzima ndabyibuka hari nk'ikintu yatwigishije nanjye ntari nzi kijyanye n'uburyo kimuntu arya amazi abantu benshi bazi ko tunywa amazi ariko we yatubwiye uburyo ki ukwiye no kurya amazi aho yatubwiye ko mu masaha ya mu gitondo kibyuka niho unywa amazi mu byukuri ariko kumanywa urya amazi noneho akagenda agahura n'amacandwe noneho urwo ruhererekane usoma utuzi dukeya kandi ntuhite usoma ngo ugotomere ahubwo ukayatinza mu kanwa ayo mazi agira umumaro cyane n'umuganga agira umumaro cyane wo kuba agenda akabasha kwinjira mu mitsi noneho akuza imitsi mu gihe y'amazi yo tunywa mu gitondo tukibyuka niyo amazi agenda kuza amara yarangiza ugahita wongera ukayajugunya uzarebe iyo umaze no kuyanywa umara nk'isaha yamaze kugushira mu mubiri ariko y'amazi urya niyo agira akamaro cyane cyane nkaho yatubwiraga ngo yatangiye gukora uwo mwitozo wo kurya amazi afite ibiri ijana na makumyabiri ngo bari maragera makumyabiri yamaze kubikuraho kubera kurya iki kurya amazi Kolabo igizwe n'amakorali atandukanye yo mu mujyi wa Kigali kandi akunzwe nk'iryo tsinda muhuriyemo haba hari ibindi bikorwa mufite muri guteganya ngo babari byo dusorezaho ya urumva nka collabo turabaririmbyi kimwe cyo hari umushinga dufite turi gubimo turategura indirimbo zigiye zitandukanye hagataho dufite nabyita ibikorwa bisa nkaho biri muri projection ibikorwa benshi babonye indirimbo ya mbere duhaguruke yari kuri album y'ababimbuzi barayikunda cyane ariko ndagira mbabwire yuko hari izindi ziri inyuma tuzabagezaho mu minsi izaza nyuma y'irivuna ntabwo twicaye n'ubundi ibikorwa birakomeje kuko twabonye yuko iyo dushyize imbaraga hamwe hari icyo bitanga kandi hari benshi bigarura kuri Yesu bwana nizeye imana harya cyangwa docteur naryibagiwe oya ntawe ndaba docteur ari ndacyari mu masomo ariko sindaba docteur mu minsi iri imbere nayingize ngo na titre nayibagiwe ariko nuko nzi ko bitararangira neza ariko uri hafi kuba docteur reka tugushimira ariko nk'umuntu uri hafi kuba docteur urumva amamuzi ibintu byinshi uko biri kose ntabwo wabura ubutumwa uha abantu bari badukurikiye reka ndarike buri wese ukurikiye Itabaza TV ushobora kuba umudivantiste cyangwa se utari umudivantiste kimwe wenda mu bintu navugaho hano uyu munsi mwahaje turi mu gikorwa cyo kuba turi kuvura abaturarwanda batuye muri aka gace twakira imibare myinshi cyane kuruta uko twabiteganyaga kuko iyo ubonye nk'abari kwakira indwara zisanzwe abadokiteri dufite bari kwakira indwara zisanzwe twagize imibare iri gukabakaba muri 300 na kuba amaso twagize imibare nubwo umudokiteri yaje afite igihe gitoya twagize imibare ikabakaba hafi 200 kuba amenyo naho turi muri 200 urumva n'abantu benshi cyane muri abo badokiteri baje ntabwo bose ari abadivantiste turi kumwe n'abadokiteri batari abadivantiste ariko bumvishe ko turakora igikorwa cyo kuvura abaturarwanda baravuga bati icyo gikorwa natwe dushobora kuza gutanga iki gutanga umusada wowe ukurikiye Itabaza TV ndagira nkubwire ko ushobora kuba utagera kure cyangwa se udafite impano yo kuba wabwiriza cyangwa se ngo ufite impano yo kuba wavura ariko hari byinshi ushobora kuba wakora mu buryo bwawe cyangwa se mu buryo ki Uwiteka yagushoboje cyangwa se mu buryo ki Uwiteka yaguhaye umugisha kandi nawe ugikeneye kuba wabasha kwakira agakiza Yesu aracyateza ibiganza aracyicaye ku ntebe y'imbabazi aragutegereje ngo nawe ngwino umubwiriza ari kutwigisha teme y'amavuna muri rusange nitudahe ibigugu kugira ngo duhunike ibishya hari ibintu byinshi twihunitsemo muri twebwe tudashaka kuva ku naringe zacu ariko igihe kirageze kugira ngo ibyo byose bitubuza kugirana umwanya nya wisanzuye na Yesu tubidahe tubijugunye kugira ngo tubashe kwakira Yesu tubashe kwiga bibiliya uko bwije nuko bukeye kugira ngo itubere urumori ruzatubera impamba ndetse n'urwego itugeza mu bwami bwo mwishuru murakoze Sami Celestin kuba mwaduhaye uyu mwanya mukaza kubana natwe murakoze Itabaza abakunzi bitabaza natwe turabakunda kandi n'ikindi gihe muzifuza ko tubana turahari ku bwanyu ndetse nayo makolari tuzashimishwa ko muzajya muza kubana na buri mwe ku bwayo ndetse no mu bikorwa bya collabo tuzishimira kubana namwe ariko nangu tumire no kwisaba tusoza amavuna Olivier se ntari ariko byumva ubwo yabyumvise mwakoze cyane tuzagaruka rwose Imana ibamugisha nitwa Habiya Kare Jirie abandi umugabura w'ubutumwa bwiza mu ntara ya Rutongo intara ya Rutongo
iherereye cyane mu karere ka Karurindo mu mirenge itandatu harimo umurenge wa Masoro umurenge wa Ntarabana umurenge wa Burega umurenge wa Kinzuzi umurenge wa Ngoma n'umurenge wa Murambi hanyuma ahanga turi ni mu murenge wa Jabana mu kagari ka NGIRYI niho duhereranye hanyuma rero mu buryo bw'itorero tukaba duhana imbibi n'intara ya Nduba hakujya ya kaburimbo izamutse Nyabugogo Gicumbi hepfo mu majepfo tu hakaba hari intara ya Erayono aherekeye burengerazuba dukora ku ntara ya Shorongi n'intara ya Ruhanga mu majyaruguru tugakora ku ntara ya Yikinira hari ya Runoga na nuzana n'intara ya Kisaro Gicumbi Pastor ndumva intara yawe rwose uyizi neza mu mutwe ni nka kumwe igihugu kiba kizi abo bahana imbibi abo begeranye nabo cyane hanyuma rero muri intara yivuga butumwa munabereye umuyobozi hano turi hari kuba Amavuna yateguwe n'amakorali y'abagabo b'ikigali aya Mavuna ameze ate ari gukorwa ate n'iki muyitezemo aya Mavuna ari gukorwa neza cyane ko twayateguye tuyitayeho tuyategura tutari twenyine ahubwo twari dufatanije n'amakorali y'abagabo ya hano I Kigali yibumbiye mu mutwe wa Colorado akaba ari amakorali arindwi ayo makorali rero yaradufashije mu gutuma tubona yandi makorali azaza dufasha mu mibyizi ndetse no muri weekend cyane cyane ku isabato no ku cumweru rero ivuna ryacu rirashushe abo kuri uyu musozi turiho NGIRYI baritabira kandi kubwishe nk'abitabiye mu gikorwa cy'ubuganga uyu munsi ni benshi cyane ugereranije n'abaza mu ivugabutumwa rero ibyo byose bitwereka yuko hazaboneka n'umusaruro kandi umusaruro ushimishije dufite intego yuko dushobora yo kubatiza 200 bashobora no kurenga cyangwa se ntibanahagere bitewe n'ukuntu tuzagenda ducagura ababatizwa hano kuri ritorero umukuru w'itorero twaze tuganira yavuze ko ari itorero rigizwe n'abantu 25 ku mana abo bantu ntabwo wavuga ko ari bake kuko niyo umwe yihanye mu ijuru barishima cyane ariko ni itorero nk'uko yabivuze bigaragara ko rikiri rito mukurikije ibyigisho biri gutangirwa ahangaha n'uburyo abizera abashyitsi bari kubyakira ngaba mufite ibyiringiro by'uko iri torero ryaba rigiye kubona abandi bantu baryongeramo ni ukuri ubusanzwe rero ntabwo rirabitorero ni ishami ubwo rero kuba twahakoreye Amavuna twifuza yuko hirya Amavuna rizaba itorero bariya 25 bavuzwe n'abizera bahari bakora urugendo rurerure bavuye hano mu kagari ka NGIRYI bakagenda mu karere ka Rulindo ni ku mupaka mu murenge wa Masoro niho dufite itorero rya Rutongo bakoresha rero igihe kiri hejuru y'isaha bitewe naho bavuye hariho n'abageza ku isaha n'igice bagiye aho ngaho ku itorero ubwo rero twifuje yuko baza basengera ahangaha NGIRYI rero nibamara kubona abandi dukurikije umusaruro uzava ahangaha cyane ko bamaze no kubona urusengero nibaza basengera ahangaha bazarushaho kuba benshi
noneho nabari baracitse intege kubera urugendo rurerure abo nabo barongera bahaguruke maze batangire bafitanye nabandi gusenga mbese hirya yivuna umuntu azaza agera hangaha kuri ritorero kuri rishami asange hari abantu benshi mu buryo bushimishije kubera yuko harimo abazahaguruka basanga abo ngabo basanzwe bajya kure 25 hanyuma n'abandi bashasha tuzabatizwa bazabatizwa uzasanga rwose ari abantu bashimishije itorero zaba risimishije ubutumwa muri rusange busoza ubutumwa busoza ubwa mbere ni ubwo gushima ari amakorali y'abagabo yiyemeje kudufasha gufatanya natwe kugira ngo igikorwa kivuga butumwa hano rizagende neza turashima kandi nanone amakorali twatumiye uburyo yitabira uwo muhamagaro akaza gufatanya natwe kugira ngo tubwirize ubutumwa turashimira kandi n'abaganga baje uyu munsi bari abagize dentaire clinique ya Kacyiru urabona ko bitabire kandi bari gufasha abantu rwose bari kugenda bishimye ndetse nabandi baturutse rwa Faisari na Kashi abo bose rwose turabashimira kandi namwe abanyamakuru mwadusuye namwe turabashimira kubera yuko ubu ni ukuvuga ngo ngirye iramenyekana ahantu henshi kubumva ururimi rw'ikinyarwanda mu Rwanda hose abafite ubwuzo abafite ubushake bazaza kudusura muri uko kudusura kandi bazadusigira n'iby'umwuka murakoze.